kumwibeshyaho cyane. Icya Yego. mbere na mbere, Koloneli Nanga ubwo yanze guhohoterwa ndetse no gusuzugurwa na M23, Kuna makumyabiri na gatatu ari musuzugura cyangwa guverinoma ya Kongo. oya, guverinoma ya Kongo yabonaga uburyo M23 yasuzugwaga na Koloneli Nanga rya shyaka rye bitaga Alliance Fleuve du Congo. Susu, ndizera ko kuri izi Yego. none nibwo baje kwishyira hamwe na ba Moise Katumbi, bari baraje kwitandukanya nabo, baraje baravuga ati ntabwo bakorana na M23. Babonye babuze iriya ntsinzi yo kuba bayobora cya gihugu cya Kongo bashaka kujya basimbure Perezida Tshisekedi, babona nta kindi cyabashobora, baravuga ati reka twihuze. Yego. Rero ndizera ko byanze bikunze Perezida Tshisekedi nacyo ari cyo nta mbaraga afite, ahubwo ni uko agenda yandika amadokime menshi cyane ashaka kuba yakurikiza ibyaha kuri M23, kandi abaturage nabo bagenda bavuganira M23 uko irwanirira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ko itabasha kuba yakwica abo baturage, ahubwo FRDC yo ikabasha kuba yarwanira ingabo za M23 ndetse ikajya no mu basivili. Ubundi umusirikare wa nyawo cyangwa se ni ikosa rikomeye cyane kuba yarwana n'umusivili, kandi nta muntu wakagombye kuba ari kurwana n'umusivili. Yego, icyo cyo cyumvikana. None nkaho uherereye aho ubona ko M23 mu mujyi wa Goma iri kugenda iwusatira nyuma y'ibigombe bikomeye no kwica abaseke b'Abarundi. Oya, nta gitangaza kirimo yuko nge ndizera ko M23 umujyi wa Goma waraje gufatwa, ahubwo igisigaje kwemezwa nuko M23 hari uduce tumwe na tumwe itarafata, ariko nabwo ishaka kuzafata kandi bikazakorwa mu buryo bwihuse. Ibyo hari n'umusirikare umwe mu basirikare b'Abarundi wanabitangaza, aravuga ati reka mbabwize ukuri, abantu muhora muvuga ngo umujyi wa Goma ntiwafashwe mu biherahe. Niba M23 ubwayo yaritangarije binyuze muri Koloneli Nanga ko bagiye gufata uno mujyi, ndetse ikanabigaruka ikavuga ati Goma twakomeje gutakambira Perezida Tshisekedi ngo areke ibintu by'urugomo no kubangamira abaturage, ndetse n'igisirikare cya Burundi cyaje kugaragaza imvugo itari nziza cyane, ariko kikaza kuzana ubwicanyi butari bwiza cyane, ni nabwo banafataga umuturage bakamwica ugagashinyaguro. Ariko ibi ngibi ntibyigeze bikomatingwaho cyane bitewe n'uko M23 yahise ibafata ako kanya. Bwana munyamakuru, yego, hanyuma ibivugwa ko Makenga Generale Sultani Makenga umwe mu bantu rwose bakomeje kugaragaza ubwoba bwinshi cyane bwo gufata umujyi wa Goma, nk'uko ndi kubona kuri Radio Okapi ku kinyamakuru rwose cyumvikana ku butaka bwa Kongo kiremeza ko ngo Generale Sultani Makenga afite ubwoba bwo gufata umujyi wa Goma. Ntawuhimbo ni yacu iherereye ku butaka bwa Kongo uremeza ko Generali Sultani Makenga intare batinya yaba ifite ubwoba bwo gufata ku mujyi wa Goma. Intare ya Sarambwe ntabwo ikigeze mu cyiciro cyo gutangaho ndetse cyo gutangwaho urugero uriya ibikorwa bye birivugira, kandi icyo akoze ndetse n'icyo avuze nta kijya cyanga. Ni umugabo utapfa kuvogerwa, ni n'umugabo udapfa kuvugirwamo kugeza kuri izi saha mu baje guca agasuzuguro ndetse bivuye inyuma umutwe wa M23 usanzwe uyobowe na Sultan Makenga. Nuko yaje kuvuga ko byanze bikunze uwaba ari inyuma y'igisirikare cya FRDC yaba ari mu buyobe bukomeye cyane. Ebwana munyamakuru, hanyuma ibivuga ko ingabo za FARDC zamaganye ibikoresho bivugwa ko byagurishijwe ku ruhande rwa M23. Urabivugaho iki ko ingabo za FARDC zahakanye iyo nkuru ivugwa ko ziri kugurisha intwaro mu buryo bworoshye kuri M23? Urakoze cyane rwose kuba bari kugurisha ibikoresho na M23, si ubwa mbere si n'ubwa kabiri, kandi tuzi yuko ko bihoraho kugeza kuri izi saha. Bamwe muri bo bagiye bagaragaza igikorwa gikomeye cyane. Bwana munyamakuru, ingabo za M23 kandi wibuke ko nubwo ziba zirwana ko atari zo zonyine, ahubwo ziba zifashijwe ndetse zikanahabwa n'amakuru meza cyane yizewe, yaba muri Wazilendo, yaba Redi Tabara, yaba FRDC, ndetse yaba n'umuntu uza
no muri Wazirendo aho hose n'ahantu bagenda bavana amakuru bwana munyamakuru. Icya mbere mu byo ngiye nabanza gutekereza ati Perezida Tshisekedi biriya bintu ari gukora mu gihugu cya Congo ari gufata abaturage akabagaraguza agati akabica agashaka kuzana ibintu by'irondaruhu byaba ari byiza. Njye kuri njyewe navuga ko Perezida Tshisekedi ari nkanjye uri gutanga ibihano, namuha igihano cy'urupfu yuko nta kindi cyamushimisha, kumuha ibihano birangira yuko ntabwo ari byiza. Kumva ko niba igihugu cya Congo kigizwe miliyoni 47 muri miliyoni zisaga muri 6 zikaba ziri imahanga, zikaba zirimo zitabariza amahanga, zikavuga ati turasaba Monesco igira icyo yakora. Monesco yagiye mu gihugu cya Congo ivuga ko kitagiye mu bintu by'intambara, yagiye gushaka umutekano. Ukibaza nimba uwo mutekano nimba waboneka batagiye ku rugamba, ese nimba bataragiye mu bintu by'intambara kuki bashyize imbaraga uruhande rumwe? Ni ibintu biteye agahinda. Njye rero kuri njyewe n'uwo mugabo ndayishimiye Evariste, njye nabakubita igihano cy'urupfu yuko njye nibyo mbona bakwiriye. Yego, amakuru yasohotse kuri Isaac TV ni ikinyamakuru cyandikira mu gihugu cy'u Burundi, cyemeje ko Neva na Ndayishimiye we Amerika, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zitegura kubacakira. Mu by'ukuri aba bagabo ko baba bari mu mazi abira bwana munyamakuru, buriya rero iyo turi kugenda dukora ibintu by'inkuru hari ibintu tuba tugomba kwigengesera yuko ari n'ibintu ufite kuvuga bikaba byanagukoraho cyangwa se bikaba byakugarukaho, bitewe n'icyo hari kiba kigomba gutangazwa, hari n'icyo hari n'ibyo bitagomba gutangazwa. Reka mbanze nkubwize ukuri, uriya Perezida Ndayishimiye Evariste w'u Burundi akomeje kugenda akora ubugome ndengakamere. Ubundi nakurikiye ikiganiro cye ubwo yavugaga ngo nta bintu by'amoko kuvata ngo kanaka ngo n'uyu ngo iki n'iki, ariko kubivuga mu ruhame rw'abantu ntabwo ariko bikurikizwa. Ikinyamakuru cyo muri Kenya bita Neti TV ndizera ko nimba ukizi cyaje kuvugirwaho amagambo akomeye cyane, nka biriya binyamakuru nyine by'iyo hakurya harijya biba bikomeye cyane kurusha ibyina. Ntabwo sinzi uburyo njye nabifata, ariko njye nuko mbifata bo byaje gutangaza ko hari ibihugu bimwe na bimwe bigitsimbarara ku bwoko, cyane cyane nk'iki gihugu cya Congo. Igihugu cya Congo urafata umutwe, urafata abaturage ba M23 ngo ntibavukiye muri Congo, ugashaka kubatesha agaciro kandi ari igisekuru n'igisekuruza cyabo ariwo cyaturutse. Ni ibintu biteye agahinda rero, ni ibintu binababaje kumva ko rero Evariste nanuza na Perezida Tshisekedi ngo bagomba gushyirwa mu kato cyangwa se bakaba bahanwa. Njye ndumva koko nta gihombo cyaba kirimo. Nta gihombo kuko n'ubundi biragaragaza ko Perezida Tshisekedi ndetse n'uyu mugabo benshi bavuga ko abo bagabo bagomba gushyirwa mu maboko y'abazungu, kubera ikintu cya mbere kigaragaza ko Perezida Tshisekedi ashobora kuba ari mu maboko y'abazungu, ashobora no kuzafatwa n'abazungu bagapfa nka Muammar Gaddafi. Uribuka urupfu rwa Muammar Gaddafi ko rwavuzwe kubera ubugome bwe. Rero benshi banavuga bati ibyabaye kuri Muammar Gaddafi nibyo bigomba kuba kuri Tshisekedi, kuko benshi babona ko Perezida